Bimeze bite? Ni sawa. Nese nibwo ukigenda se? Ko watinze? Natinze neza. Abana se bagiye ku ishuri? Bagiye kwiga. Ya, nese ugiye kumureba? Amaye nkawe. Mbese wowe wiriwe ute? Niriwe neza, nta kibazo, akazi byagenze neza. Uvuye hehe se? Mvuye ku Gisozi. Ngiye rero, ndigendera. Ese uragiye nyine, uragenda, ariko ikibazo nashaka kukubaza, babajurana n'ubu nta Na nta n'ubu ntabwo ndababona. Nta makuru? Ntayo. Kandi nayo amashati yanjye yose barayajyanye? Byose barabijyanye na yakuvure, barabijyanye. Ariko uyu mudugudu ufite abajura. Hari ubuyobozi, ariko ko njya numva bavuga ngo hari abanyerondo basigaye bashaka intuza nyine, ngo birirwa ku bipangu ngo. Abanyerondo wavuga, abanyerondo bari bazi gucunga umutekano. Mbese tuzakora iki? Ariko bari abo kwitemberera gusa. Uzashaka umuzamu rero. Ntabwo se twibye nawe, ntabwo nakongera kuzana umuzamu. Yego. Akareka, abazamu ni isereri. Mbese ubwo twakora iki? Akarera, abanyerondo nabo barabeshya ngo barara nimba barara umutekano, batwiba bate kandi bahari? Icyo nicyo kibazo nanjye nibaza. Ngo hari abarinda umutekano ku manywa, ngo hari abarinda Oya, umutekano ahubwo nijoro. Noneho n'amafaranga batwaka y'umutekano Ya buri munsi. Wari wabona basiba niyo urarangije? Umutekano, umuntu yibwa buri munsi. Ese umuntu yakora iki? Ndaza guhamagara Buri mudugudu. kwezi baba baje, niyo wararangije nabwo baraza. Genda ahamagara mudugudu. Ibi bintu ni ukubishakira ingamba. Ndahamagara mudugudu rwose. Ndi kubona nanjye Mubaze. iwanjye bisigaye byaranyobeye. Urashyira akantu hanze bakiruka, washyira warangara gatoya ugasanga hari noneho n'abana basigaye burira ibipangu. Njyewe ngubu ibintu byaranyobeye. Urashyira akantu hanze ukagaruka ugasanga bagatwaye, washyira akantu hanze ukagaruka ugasanga bagatwaye. Nyine waracunze, Wajya mu nzu gato, n'isafuriya basigaye bazijyana. Nabo muri uyu mudugudu? Nabo muri, none se nabaheye? Icyo kintu mba nkubwira, dore uwo mugabo wanjye, nawe jya umenya urugo rwawe. Ndaje mpamagare mudugudu byose mbimumenye. Ibintu byose, njye ntabwo umuntu azajya atanga amafaranga, ariko amafaranga reka ntabwo tuyatoragura. Ndi mukuru, ndabaruta. Ntimukabone ibipangu bikinze, ntimukabone ibipangu bikinze ngo mugire ngo harimo ibibatunga. Sibyo, harimo ibitunga twebwe ba nyir'urugo. Mwakora tugabanye biriya muhimbwa, biriya mushyira muri poubelle, mwabiha abakene. Imbwa yanjye se yasangira nawe ugira ngo unakozemo ntiyabirya? Ndabizi ndusha icyubahiro kuri wowe, ariko mwadufasha. Cyangwa muri abajura sha? Oya, ntabwo twiba. Twebwe Twebwe twiba? Oya da. Ni ukuri. Twimana abantu biba. Bisimira abashayitani. Twebwe ntabwo twiba, n'ikimenyimenyi wabaza umudugudu wose, abakire bose twebwe turabasamiza kandi nta kintu bajya. Ingurube yo kwa Ruferedi ninde warayijyanye? Feredi sawa ngo ngaho. Ingurube? Ingurube yo kwa Ruferedi ninde warayijyanye? Ubwo si kwa Fete turanahazi. Turahazi kwa Turahazi. Mushinzwe gusabiriza. Feredi ntabwo muzi kabisa. Mushinzwe gusabiriza, mushinzwe gusabiriza. Urebye ni uko twahize akazi tukakabura, nubwo ari ingeso yacu. Ha boss, ino ji ariko boss. Ntabwo boss, uri kuri ko Imana mugize neza mu by'Imana yabahaye, mwakoramo natwe mukaduha tukareba ko twaba. Imana. Reba urukuntu urabona twagiye tukakirangira. Ntabwo tubikora, ariko nta muntu yatugiriye, ntabwo tugiye kumwereka ko nta muntu. Twe nta muntu tugomba kumugirira, ya myenda tuyanwe. Ya myenda tugiye no mu tugiye kumuba, tugiye kumukurikira gake gake. Tugenda twandure ya myenda noneho azi ko ari ibyo urabizi. Gusaba akazi ene ni iby'iyi minsi biba byaranze nyine, ubwo biba ari hatari. Njye mbona ari ibibazo rwose. Ubwo rero Ariko ntuzongere gutanga amafaranga ngo uyatangire ubusa. Njye ni ukuvuga ngo ni njye mfite nimero za mudugudu uwo muri uyu mudugudu, ndaza kumuha raporo yose y'ibisigaye. Wazana n'abanyerondo kubera kugenda bakiryamira, batarara izamu cyangwa badakora umutekano nk'uko babishinzwe, bagenda bakabeshya mudugudu ngo umutekano umeze neza. Kubera ko natwe abaturage ntituba twabimugejejeho uko byatugendekeye. Hari igihe rega banatwiba tugafata imyenda cyangwa se bagatwiba, tukavuga ngo biroroheje, kandi uwibye imyenda ejo aziba imbabura, uwibye imbabura ejo aziba televiziyo, ejo bundi usanga bacukuye n'inzu, byose bagende bazamuka bazamuka. Ariko ndaza guhamagara mudugudu muhe raporo. Ibi bintu byigeho neza, chéri, sibyo? Sawa rero. Kugira ngo bitwa Sawa rero ubwo. Kuko buri munsi nta muntu wazajya agura imyenda y'umwana, ejo ngo yaguze iyande, ngo ejo byagenze gute, ejo yabuze ibintu byagenze gute. Yesu. Byigeho nk'umugabo, ibi bintu bibaganirizeho neza, kandi nzabona igisubizo cyiza. Yesu, ubwo uraza ryari? Sivuye hano warwana ntukagende wigira watanu imbesire. Ayo hano ari. We na bote. Manuka, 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 ariko sha. Manuka wachana. Manuka. Uraho uri mu bigiro watanje kubera iki kari? Na boti. Sohoka ngaho kari. Man, kuko mwabuza mwangara. Sohoka man. We kama nayo uba wigira watanje wa kibwawe nje nguhembura. Nje nguhembura. Nje banza nguhembure wa musenzi. Aho wigize imike yatanje. Dore nguru rwa ruswende man. Manayo wanjye. Peti neza akamani urabanza ukaka. Kuki tubanza? Usaka gaciye ubwenge wallahi. Byadanje. Mva se siko mbona wallahi wacanganyikiwe. Man, amarura yanjye yashizemo wallahi. Nese wallahi cya kibosi cyari haruguru twariye imyenda. Njye nanjye mba ndimo ndavuga nyine, urumva uruswende nyine ndashaka kurutumayo runo ruswitana. Iki rw'urwanda. Kirabishobora ndetse aragifite, urabishobora se? Hako mbona utanteba mu maso, urabishobora? Kamanani. Ko mbona ariko uba peta aba yafunze umutwe. Peta ubundi uranzi, ndeba hano, ariko turebane turebane. We warwana cyo ariko abantu mu maso wamusenze uri muri iki? None aba yanze ko tunarebana, ubundi uranzi sha. Urashaba yigize uwatanje. Uranzi cyangwa nikuremo agatuza undi nkuremo agatuza? Ako ubona abantu bakwiyoye ukajya ntabwo baguhembura amabuno yose. Petit, ariko ubundi uranzi, reba hano. Ntabwo nzi, sibyo se? Ubundi banza reba gato ndarama, ariko uzabanze kuvuga. Reba neza amabere. Inkari, ongera, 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 shyiramo umutwe, shyiramo umutwe, shyiramo umutwe mabere, shyiramo umutwe ariko. Harimo amabyi. Adikamo ku gahanga. Harimo amabyi ariko. Amabyi ni amaki mabere ya nyuma. Wait, dura. Henga, henga amazi, shyira akabona inyuma. Dura. Shyira akabona inyuma, vayo hano, vayo hano. Wait. Yes. Ahantu. Reba mo hariya, reba mo hariya. Twe tunuka amabyi, twe tunuka amabyi. Oya, oya, oya. Dura ahantu, ngwino hano. Ahantu ndara ngo. Umva, wowe nawe tuba tukwanga, tuba tugira ngo tugutoze iseta man, natwe barayidutoje. We tuza, wowe tuba tureba ko uri umunaji wawe, ariko dusanze n'undi uri umunaji wawe, ariko wowe ariko ugomba byagenda biza. kugushiramo man, wowe uri aho urimo Reba wallahi, urawirizariza mu ndagasa. bintu bidafite 12, ntabwo ibyo bafite ishingiro. Ntabwo ari ahantu dushaka kugutuma kari, uri kumva? Dushaka kugutuma kuri icyo. Ahantu dushaka gutuma sinzi wallahi. Sinzi Aho ukuntu nibwo waba urabishobora, aho ntaribura turabona. ugomba gukora nyine nk'umuntu w'umugabo wawe. Turabura wajyayo se cyangwa ntabwo? Reka, uri nini kamani, mba nakubonye, dore n'inzara warasiteye nk'ubu yarya abantu man. Igihe abantu se ushatse kuvuga ko ari shumureta havayo? Si ngibi si bya ndimo ndabeshya? Imvura. None ni nuwadanje. Warakaye se? Ngiye. Oya, nari tuba dushaka ukuntu rega wari wajya se isheni, wari wajya isheni, ntabwo ari ayizi isheni. Isheni si urabona atari Umva umwana man. Kuno nkwereke none ubwo no hano nkwereke. Ubwo murabura aracamo hano muri tano man kugira agere iyo fu. Oya, hano harahagije, tano ntari. Uracamo hano. Kuno murabure petit. Burya wowe urabona uko babura. Wallahi petit petit, umva, dore reba cya gipangu kiri hariya ruguru, ahandi habamo akagabo ngo bita Gahigi kananutse, si ukazi se? Kariya kagabo ubyibushye w'inzobe. Kariya kagabo twagiye kukiba imyenda, ariko kaba karisaze, tugiye. Kadukubita ibisambu ngo tujye guhinga sha. Zibishaza twagiyeho. Ujye kugenda winjire mu sibyo, nta kintu tugutuma, uratumenyera ngo ibintu bimeze gute biri. Nubona ari ibintu wowe. Nubonamo uraza utubwira, usanga atarimo nabyo uhite ukarenga uzigire gute utuzu turabona. Kuturabura wowe. Oye. Wowe guruka wayo. Ziburiya se wallahi. Ndaza mu kanya. Sawa rero. Ibihe byiza mu bebe. Sawa. Uramupita dukorera imiti igasigaye byahita biba neza. Kumana amaru yashize wangu. Njye ndumva mfite ishaza rya data. Imivide ryanjye ariko sha. Rirekeremo haje wallahi. Peti, ubu ngubu reka twizere ko agiye kubikurikirana, sibyo? Reka natwe tube ducungira hafi kugira nyine mani badashobora kuba bahita bamutapura hakiri kare. Kagiye nkarenge wa. Ese sha njye ndasigara. Ntushake bose Kadutambikane wigana. Kadutambikane turebe uriya muputi. Gatobetse. Ye, ni mwebwe se? Mwebwe mwirirwa mwurira ibipangu by'abandi. Ntabwo ndi kubibona abantu. Cyancitse sha, cyancitse, ariko ndagifata kanyifata amantuza amavideo. Ese uri kuzunguza umutwe w'iki? Iyo umuntu afashe amashusho. Ariko umwana gucike, ariko nk'ubu ngubu ibi ngibi ni Ariko uyu ni ndura ntamufashe amashusho. Kumufata amashusho se kuko iyo umwirukankana ntabwo ari kumufata? Byereka mudugudu. Mudugudu usuze aho ataha ariko ubundi mwabayemo. Baririza nimero se. Komeza iyo wari ugiye bantu. Abagabo umuntu aba yarashatse kwirongora. Basi babe. Babe. Meze gute? Biracamo se? Batubwire. Mumbwire iki se? Batwubaza ariko ni mukaza. Njyewe nanga ibibi nkahura nabyo. Ibibi si bibi, ibibi bibi. Ibibi ni mwebwe. Ibi kimwe ubonye muri twebwe ni cyawe. Mbese muramuhagarika nkanze kumumbaza? Hari icyaha dukoze ko tuguhagarika? None se murambaza? Ese uratwita ibibi ushingiye ku cyaha? None se murambaza iki ko ari byo ndi kubabaza? Icyaha ahubwo tugiye kugikora nona. Ntabwo ari ngombwa kubimubwira, ahubwo niza ku mayinite. Icyaha kiki se? Niza ku mayinite. Icyaha kiki? Nyine niza ku mayinite, cyangwa se twebwe dukora ibyaha, twe turi abanyabyaha. None kubwiye uyu nguyu ko avuze ngo agiye kugikora None none ahangaha. sirenge. Ni sirenge bro. Njyewe wallahi njye. Induru byo byihorere wanyu. Induru se. Wivuze ese hari icyaha. None se Nese uhuye none se n'ibisambo. none se Meri yatubonye ibibobo wallahi, twebwe turi Mbese ubu za mbobo wumva. Nkawe ko mbona uba wambaye gutyo, ubu nawe wambaye utyo, noneho nawe Ibi si ikote se? Ese ni ikote urambaye? Ese mugu mba mfite banashu. Dore rino kote ni rya rindi. Eh, rigiri baryita agashuri. Mwebwe Soko n'ububabo umukwe wawe gusa. yaje ntabwo ari yambaye mu ububabo bukwe gusa kuko bwawe. harimo n'ibindi. Ahubwo niza ku mayinite wanyu. Niza ku mayinite niyahamagarira umuntu kwera. Wa mungano wawe, wa muntu wawe. Ibyo Ese ko byanyu. nari nibagiwe. Apfe nyine batanakugonga hano banagusya wallahi ukabibi. Meri wowe tuzizo ku mayinite wanyu tuhamagariye. Urashaka guhamagara nde? Birebire wawe. Urashaka Ntabwo dufite guhamagara umubyeyi Na big wallahi deal, umeze man. nawe. Ngambwira Na none. big deal wowe. Natwe tuyizi. Simubwire Wakuyemo nimero password, kweri. simubwira kuramo Kuramo agapassword. agapassword. Kuramo turebe ubwo ndeba nari. Mwana muha uretse ariko Meri ko uri gusara ariko. Ese nomero ubundi urazizi ko mbona ari Wipapa, wipapa. Uri kwaka amayinite nomero utazizi. Uretse nyine bese mugiye mbanze mushyiriremo intuza. Shyiramo nomero nayi. Ese Ntabwo turabyangiriza kuvuga ishyiremo. nimero biba byemewe. Ngaho mbwira nyine, mbwira nomero. Oya, kuvuga nimero zana. Ngira nyine nomero zawe. Shyiramo nimero mani. Wenda muhamagarire muhari. Mbese wihereza wowe Ah, nomero Meri zawe siko aba ntabwo uzizi. yacanganyikiwe We wallahi. muhamagarire muhari. Meri aba yacanganyikiwe Uza wallahi. kuvuga amagambo menshi. Yaturatuye yaturatuye. Amagambo Telefone menshi. yawe dore ngiyi. Nimuyimpereze rero cyangwa Uretse ajya nomero sozi. Kandi wari kumuhamagara, wari kuri Shyira telefone. nomero zishyiremo za nomero wavugaga ushaka kumuhamagara. Kaze Ah, Meri we. muhamagare wangu. Njye hari ikintu cyambaye. Hano Rero ndabije inama mvuye mu buroko. Muroko. Sha, mvuye mu buroko. Meri, njyewe uburoko naraburiye. Nabwo nzize umuntu umwe. Uburoko se buhurira he na telefone? Kuko wowe washakaga guhamagara ndetse ndetse uvuye mu buroko. Njyewe mvuye mu buroko, twatugusaba twumva twaheze hano ga dushaka abantu badutiza amayinite twababuze. Ni ukuri kw'Imana. Ngari mugire Ariko va rero wakoze cyane. muhamagare va va nigendere. Reka reba amarezo kuko ntabwo hano ziri rezo zakora. Nese ubwo bizi rezo Ariko se- z'iki gihe. Wa muntu mwari muri kumwe se agiye hehe? Se ugize ikibazo cye kandi agiye guhiga rezo. None se yagiye kuzihiga ubwo yagiye i Butare, yagiye i Cyangugu, agiye kuzibihigira hehe? Amareza ahantu ataraba ni hehe? Noneho ko mbona nanjye turana. Hari hehe? Hari he? Ahubwo ni wowe mfata. Ntabwo uri buncike. Reba mere, mbese mere reka Si nkubaze. wowe mwari muri kumwe se? Yaragiye guhiga rezo, kuko ibyo ntabwo biri. Nimumfashe, nimumfashe, dore telefone yanjye barayibye, barayibye, barayibye! Dore ngiyo muzigo, sinabikubwiye. Dore nguyu muzigo nawukuzaniye, va ucunge gucekinga neza urebe. Bene narabikubwiye. Ngiye wari warambwiye ibiki? Cekinga umuzigo, ngwita ibiceri mite nikomereza, kandi kira fast ni mu bagenda muzigo nkaraka ibiceri man mite nikomereza, urama ngaho. Kuno password turebe. Password man ni ibisanzwe, kare wowe utukubita boy mu man, ibintu ni kuwa neza ko wayibonye. Karahamagara neza. Info phone inyuza nibura wayihamagara yo kwa Trump. Ndi kureba n'ifoto ari wane. Ni wane man, ikubita ya fotora byatanje. Agafone Sibyo? nawe. We.